mukuru wanjye yari yarangiye gipirinari bamusirikare gwiyamira umwoze gako papa ndizo magisaje eh ndamureko yapuwe ye harere cyace kare n'aza kuryoha iki none tugiye gutangira nuko mbishaka ta tuvugiyemo na uvuze ariko hari n'ifoto yo hanze turi bujye ugakingurugura ugafata hano ndi kubakoreye hano ndeba mu bakoreye ukazomenga hose ukadukubura ariko sindafunga ariko ngo ibyihuse byabyaye bihuse amazina yawe munyanezesa ye gacumi si cy'ubitimana gace nayo nibagiwe very good beretse gakeye reka papa ne mama ne wanyise niwe uzi izina ryanjye naho njyewe papa ni we wambeshya ko nitwa kireho fasi barore nitwa kireho fasi barore uri umunyamakuru se nabari abanyamakuru bose dukorana ko reba iriya radiyo kontakiti efemu yavuze ko yaraziniye umugabo bita yewe we ubwo se umugabo tata we akunda kuza mu gitondo cya kare ntabwo mbishaka kare mu mfata no kubura tugende hari umugabo bita sindayigaya jidesi wakoraga kuri kontakiti efemu ziniya ngira ngo uwo mugabo yaba arindwe ku wundi mwanya wari umunyamakuru washoboraga kuba yarashimishaga abantu bitewe n'ikiganiro cye kenda n'ubu hari indi radiyo yahinduye ariko aracyayikoreraho hari radiyo akoreraho yo mu mujyi kigali iyo radiyo yiyizi apanaro efemu zanjyane ujye kubanyereka ariko baretse mu kanya rero reka mbanze ese babahaye kiko mbona nta kintu ufite ko atuye ko n'umwaka umaze abantu ejo ko niriwe mu rupfu wafashe akantu kabusoma umuvandimwe nawe dusuye hari na mucyo muri aha ngaha dusanze muri hoteli yiwe reka twakire adufashe akira banyakubaha mwiriwe umunsi wagendekeye neza nta kibazo rwose turi kwakira abakiriya neza serivisi muri kwibaha neza mujye mwubaha umuntu wese ubaganye serivisi nziza muri komvesheni nicyo kintu leta idushaka noneho se hano ko nje ari ikintu nashakaga gufashisha kukinkorera cyane rwose nshaka kugira ngo umpe akantu ka seventine kugira ngo utazanduza bagenzi banjye kuko kugira ngo ubwirinzi nturebe kino cyorezo kitugejeje kuri ino si ya nyuma isi yameze amenyo hari ikintu kimwe ngomba kukubwira umwana uvuga neza cyangwa twese kabisa akuzi pe sa kigabo ntabwo baradufata barimo kudufata yego noneho komeza kada akira cyangwa cyatsoma sha nubwo baba bitemewe iwacu navuyeho mpunga ubushyimbo bugura mirongo itatu none iwacu bahunikaga umutiba none tugangure hajya ngo ni ku gakoroboyi atari tuba twitanga n'imiti mbwira ndakubaza baza bazita mituyu mituyu uriya mudamu uzicuruza bamwitana n'imicuma mama ndizi akaba ari umugabo wane ni umugore wa n'umugabo cyangwa umukobwa ni umudamu shyawa nshake umukobwa muri iyi minsi ko mbona ameze nabi ngiye gusaza iriya myaka ijana na mirongo itanu muganire reka turebe ko twagushyingira kabisa cyane mugire mva ntaratahira kuko mwuka agira abana ntabwo niba igihe kibazo hari umukobwa tuziranye reka nkwereke rero utu dushyimbo nari ngiye kurya reka ntujyane kuko hari bashiki banjye b'imfubyi bari mu rugo ngomba kurera nishinze zino nzoga zirahamwangure zingana gutya kamaze fata salisa ndi budukarangishe cyane iyi karoti yego ibindi ndi butware ni ibiki nasinze ndumva nataye n'ubwonko reka njye kuruhura ubwonko kuko nta bindi biryo by'ubwonko ndagaruka mu kanya tuganire rebera kamvirope yari haruguru ubinkiriremo kano kavido uze kukajyana mu rugo ukanjyanire bafate ku cyo kunywa murakoze ariko nshya abantu ba kera bari abantu burya turebe ibintu uri gukora abantu ba kera bari abantu abubuze ibintu bakoze abubu barwaye imiti bafite imitima yijimye ni ukuvuga ngo ntuzizere umwana w'umuntu kabiseka mukurikiye tuno tuntu yego ntaza kugenda ubinyanyagiza yego tumva iki kigali ni uko twibera ariko nubwo mu bikigali imfuzi iri gutwara abantu bayo ni umwaka uba ugezeho
ukugira ngo Imana yihamagaye wayo iramujyana nawe se uzagenda ko nagucira utoki ese rumeze gute gwa rutoki nagucira rumeze gute ntubone se ubona uko rwarakize mvura pe je umve umve uko numva ruko dore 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 ariko nagutemye mbishakara ntagwa bica urabishaka gasa ninda yawe ari ntago nagwa bino bigora bishaka ninda yawe akujyana ninda nyinda ninda yawe ndacyo binda yawe ndacyo binda yawe tugaza turatuntu yego ndamukuru ntago nakutse mu rukundo waruciye ariko ni mukuru wawe kabisa nibya kibirakirigata ese kada wewe na mucomo ngereka mbibaraza ikibazo yego buriya harukuntu yaduhura tukinywera gacupa tukaricanga muri mwe rimwe bakete banyereka convention ase ino convention mwayubatse mu gihe kingana gute eh iyi convention yaduhenze cyane mucoma mucoma we akira ko nitwari byiwawe atyani ibi bise amasahande ngabura urusendege wo ndyo rusendege karya rusende abandi abandi kuri no hari bizizi iminsi bakwakwishye bakabaga n'imbaraga cyangwa imbwa ariko bakabaho fagitire fagitire ashira Irashi rwose irashi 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 Zana kanagira ukarabahanga Corona Corona virus ariko abacoma ubu bari buri ubugubu ni kwenshaka guca rutubuka nkuba bakoriki ukase akira mu mbere byo bisani byo mwihurire ucama akira kicira no mu gikari twigende yego takabare katagira sa byabije ntubisige se byawa zata nkujyana muri ko zata nkujyana muri ko bese kabisa Tugende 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 ha tsoka tugende kirasi byo byo nonde komise hagarara hapa tugende ba tugarara hapa ari kumbwira witureka gutyo muze filimo yazazariya basaza yigwe nyine hoye aje gikende ndakwiyemye rero ndagukubita ndete kuryamisha ku muhungu wanje iyo nkoni ndayiza ndagutege ndagukubita ku muhungu wanje cyite ka kwebwe tujye gukurura ku banyakoreya neye ukagane mu rutoki yibye ibigori byanze kuri No no mpate ndikujya kwiba ikigori umva mucyo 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 wino mucyo ngiye kwirukanka noneho ubudukane n'imboni umukurugane n'imboni ndagenda rorantu yarabatureba ariko ntuzu tsatira kandi usakuze inzara bwa gusukezenye noneho ndaba ndi kwiba ikigori ariko se ino mensi yarwe ahubwo twarira amafinguru inabikubira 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 icyo kikakubwira muri kana cyo kikakubwira ubuko uravuga uyu muntu nyibingurube kuri no mensi mikuru uyu mwaka koko mwo kagira imana ibi bintu muye nabyo nibiki ese president wese gukina no mwo kagira imana niyo mpamba karadio kanyaza kanaza mu musego uje bikubita iki gisamba hagarara ho namu fashe kabamagara bo muteka itunkuru uya iteza kumpa uyu ahita njyana anzirike imigozi banjyane mu mupingo uvuga ati wagisambo wowe kabiri kanga wiba kubonane wabuze iki isuko nabwo nare mufunga isuko sinare mufunga none mu muteje umugayo isuko sinare mufunga none wo muhungu umuteje umugayo banzi fatire hano muhereza ari kurya turi kuri ari ya muri kandi sinira ho waruri Wari kumuzomenga cyangwa gihana gihari. Okay, aho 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 ngaho. Oya gihari. Aho hip. Yo muni nagira kureshwa. Faturana na kadafede tere kurya gutwe. Noneho ibindi byo birazanye. Ndabakubita nyuma mwakunye. Fata. Ese kugana no gutwe kwingurube wa mugabo. Izimunsi nari mvaze ntaryinyo. Ashiye kirene. Ese igihe ndabwo rivuye mu bwo. Aya napfuye amase niwe wayavanye mu. Kuta sabyambuza kwingurube. Ntabwo bayihishije mwana. Mwanza ariyo mpapu cyane cyane ingurube ikomeye. Baje ntabwo bayihishije. Ese kuba nari mbisi. Nazi subiza nzi bakazi. Ushamba akiye. Ese ndabona ari mbisa ariko kuri kongo bituma cyo bwije mu ese uca kunware nyama nasoni ntabwo ufite yawe niba kunaye papa yewe ari kunya mbere nyama ati kubisa inkoni nakabije nakabije ubwo rero zo ndijya kwirara kwa nyogokuru ugiye yo ngiye ntago binzabivamo ngiye nakareko
sawa rero ko munga kandi ufite yabo kandi ngo ndi burara hanga ni nka nako ni nka nako ndi kuzahirira rugaro ntago bishoboka nanyo ko numugore wa bugumana ubwo bakwiruka Ah, but Java, Ah, vai, sai.